ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasco Media TV uno wa muhungu w'abanyarwanda Jessica uzo mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi nkuko mutubona maginga ya ngaya murambona iruhande rwanje rw'iburyo ndi kumwe n'umubyeyi aratangira atwibwira ubundi twinjire mu kiganiro cyacu komere cyane umubyeyi komere cyane yego yego murakoze nitwa nitwa Usengimana Cesaria Mariamu yego aba ndu umudamu wa Rashid Rashid Abdul Jabba Abdul Rashid yego aba ndu umubyeyi w'abana bane yego Rashid akabarafunze mageragere mageragere abo bana nkaba ndi kubarera ngenyine yego bimeze bitse turaho turashima imana ubuzima nawe urabona buragoye yego ubwo nukwirya nkimara hagira nk'inshuti yenda ivuga iti uyu muntu akeneye ubufasha akaba yakiriramo imiyaga ariko urumva ubwo ni ugukora cyane bya bindi bavuga ngo ukore yenda ni ukora upfe babyita gukora upfa iyo ugere ku cyo ushaka yego si imperuka kukubona kuri YouTube noneho byagenze bite narakwamye byagenze bite narakwamye nyine hari ibintu ukoramo ibiganiro ugasanga abantu bari kukubwira byahe na hehe ugasanga bari kukubwira ko wivanga mu bintu bitakureba ndabanireka mbe mpoweshejeho gake ndetse ukanarengera ukanarengera uri mu kiganiro hari igihe urengera nibyo bitewe yenda n'inkuru uri kuvugaho hari uburyo urengera ukinjira mu bintu bitakureba cyangwa se ukabivuga mu buryo utanazi oya mu buryo uzi mu buryo uzi ariko kubera kuba watwawe ntabwo ubasha gukontorora ubwonko bwawe nagiye nkubona kenshi na kenshi iyo wagenda uri kuri YouTube ugenda ukora ibiganiro ugaragaza ko mu Rwanda hari ikibazo wenda ngo kihonyorwa ry'uburenganzira ibintu nk'ibyo ngibyo none nza kukubura maginga yangase waje kumenya ukuri cyangwa byagenze bite hari ukuntu nyine ibyo bintu bibona ariko ukabura uwo ubibwira hari bose babuza kuvuga ibitagenda ushobora kuvuga ngo nta bihari hari ababikora ntago ari bose abayobozi pe ntago ntinya kubivuga hari ababikora bakaba bagukandamiza kubera uko bakureba uri rubanda rugufi ntaho uzarega ntaho uzavugira ariko noneho nk'abo mu rwego rwo hejuru bakaba batabizi twebwe rubanda rugufi bakadukandira hasi nube wagera hejuru ni urwo rwego ngewe nabaye mbihagaritsemo ndavuga nti reka mbe mpowesheje none se kuva Rashid yajya mageragere kuko nagiye nkunda kubona inshuro nyinshi interahamwe n'ibigarasha ku mbuga nkoranyambaga bishaka kugaragaza yuko ngo none umwe we mwasigaye muhohoterwa ngo mwasigaye mubuzwa amahoro ibyo bintu koko nibyo nta muntu wamuhohoteye nta n'umuntu rwose ndabona iwanjye uretse rimwe bakimufunga nibwo nabonaga abantu bazi iwanjye akirwa yicaye iwanjye ariko ntiwambaza ngo ninde kuko ntabwo mba mbaza ariko nta n'ikintu yantwaraga nakoraga ibyanjye nkabirangiza niba ari uguhanga ajya guhaha nkagaruka aho abishakiye akagenda ntumbaze rero ngo yabaga agenzwa n'iki Mahadi umuhungu wawe ubwo twaganiraga ubushize anambwira ko yababajwe cyane wenda n'ibintu bimwe na bimwe bagiye bavuga bikomakomeye ku mbuga nkoranyambaga ndetse byanamuviriyemo kuba yabivamo burundu agakomeza ibyo bijyanye n'amashuri ndetse wenda no kuba yakwikorera filime kuko ni umwana kuko ni nabyo akunda none wowe ku giti cyawe wumva bimwe mu bintu mwagiye muvuga butaragendaga murengera mbere yuko wenda mufata icyemezo cyane twararengereye ariko hari ukuntu umuntu akora ikintu noneho ingaruka zikakugarukaho nk'umubyeyi urumva niba Mahadi yaragendaga akarengera akinjira mu bintu bya politiki atanabisobanukiwe ninge byabazwaga umuntu aramamagaye arambajije ati n'ibi nta n'ubwo nabaga nzi ngo byakozwe ryari njye numvaga bampamagara
ariko urumva yabaga yarengereye yagiye ahantu atagomba kubagera. Yego, hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga interahamwe n'ibigarasha bakunze kwifashisha izina rya Rashid mu kwiba, bavuga ngo barimo barakusanya ngo inkunga ijya kuri gereza bashyiriye Rashid ngo nk'imwe mu mpirimbanyi za politiki. Ndagira ngo noneho wowe ku mugaragaro utubwize ukuri, ayo mafaranga bajya bakusanya bavuga ko bagiye gushyira Rashid ajya gucaho cyangwa bayamujyanira direct? Ariko urabizi ko izo fundraising ziba zikorwa, yenda navuga nk'umuntu w'inshuti ye ko ari we waba amufasha, akavuga ati nubundi Rashid twarabanye nakurya reka nguhe ubufasha bukeya mfite nk'uko nawe wabuma nk'uko n'uriya musore yabuma, akaba yamufasha bukeya nkaba namushyira. Nuse ayo yandi yagiye akusanywa n'ibyo bigarasha n'interahamwe hirya no hino nk'abantu bari basanzwe bakorana nabo mu buzima bwa buri munsi, bakavuga bati noneho reka twebwe dukusanya amafaranga tuyohereze rega Rashid. Uriya rero bamufata nk'uko atari Rashid akora wenyine, n'ibyo yakoze yabikoze wenyine, nta muntu babikoranye abari wenyine. Sinzi impamvu rero bavuga ngo akorana n'abandi bantu. Wowe ku giti cyawe wari ushyigikiye ibyo akora? Oya, ntabwo nari mbishyigikiye pe, kuko iyo abikora kuriya ni njye bigiraho ingaruka. Yego, none se nk'iyo wenda umusuye kuri gereza ujya ufata nk'akanya ukongera ukamwibutsa ko ibyo yakoze ari amahano, cyangwa se wenda ko ibyo yakoraga bitari byiza? Ndabimubwira nkamubwira ko ibyo yakoze ntago bimureba, baba bifite ba nyirabyo bireba. Niba ari politike ifite ba nyirayo bagomba kuba bayirimo. Birasa ibyo yakoraga byo kugumura byo gucamo abantu ibice byo wari ubishyigikiye se? Oya, ntabwo nari mbishyigikiye, kuko nabikubwiye mbishyigikiye ngo nanjye ingaruka nazirengera. Ntabwo nabishyigikira rero kubera ko kurera abana njyenyine biramvuna, biramvuna kuko nka mbere baramufunze bamufunga imyaka 8, aka kana ureba katuri kumwe kari kari mu nda yanjye gafite amezi 6, yakubwiye umubyare hanyuma imyaka 8 irangire urera umwana we, na bakuru be bariya na mushiki wabo bari ubuhinja. Ese kuki atabikuramo isomo wowe nk'iyo urebye ukicara nk'umubyeyi ndetse umudamu we, iyo ubona kuki atabikuramo isomo nyine ngo avuge ati ibintu nibi bireka mucire birarura? Ngira ngo ni koroniki iba yaragiye mu bwonko bw'umuntu. None se ni iyihe nama wagira abandi bameze nkawe bafite imyumvire ikocamye bumva badashaka guhindura imyumvire yabo? Inama nabagira rero ni uko bajya bajya mu bintu bifite inyungu. Yego, akavuga ati ngiye guhinga ni urugero, nzasarura nta muntu uzanyirukankaho ntaki, akajya mu kintu afitemo inyungu, ibintu adafitemo inyungu akabyihorera. Mukanya maze guhamagarwa n'umuhungu wawe bita Jibril ku ishuri, ari ku ishuri anambwira ko nkunda cyane, arambwira ati rwose mbabarira ukore ibishoboka byose dufashe dufatanye guhashya umuntu wese utifuriza uru Rwanda ineza, umuntu wese wumva ashaka gucamo abanyarwanda ibice. Nabanze Jibril wowe kuko nawe kera ari ukuntu wajya gutumbagira ku ka YouTube ukajya kugira ibindi bintu uvuga ati ati ibyo bintu nabivuyemo naje gusanga rwose ari ibibazo cyane. Ni iki wowe wabwira Jibril? Buriya naramwicaje mwereka ububi bwabyo, yego mwereka ingaruka yahura nazo yabyinjiyemo, hanyuma agira ubwoba arabireka. Noneho mubwira ko muri iriya myaka arimo nanjye nayinyuzemo, aba ari imyaka yawe y'ubwana, ugomba kuba mu bwana bwawe nawe ukwirukankaho, ko iyo utangiye kuriya bakwirukaho urinda usaza bakwirukankaho wivanga mu bitakureye. Mubwira rero ko agomba kujya kwiga yenda ibyo yiga akaba ari byo azajya agira ate ashyira kuri YouTube, ntawamwirukankaho nta n'ibibazo yahura nabyo. Ikintu rero ubona ko cyagira ingaruka ku mwana uba ugomba kumwicaza ukamwigisha nk'umubyeyi, ukamwereka ingaruka zivamo cyangwa icyiza kivamo.
noneho ukamuhitishamo ukamubwira uti ari uguciye inzira no guciye inzira uranyuriye nge nagiraga ngo Rashid wenda kuvuga biriye nibyo byari bimutunze oya nanze kubibaza jipirire ko no mwana ndavuga nti wenda wenza bikore nje kwenda kuvuga biriya nibyo byari bimutunze eh icyo kibazo ubajije ni kiza nange nahoraga nkibaza wa mugabo we ibi bintu ko ari ibyo kukuzanira ibibazo wabiretse nta nyungu irimo nta gitenge nkuramo nta n'urukweto rwiza te urangurira ngo muri ibi ntabe n'igiceri cy'icumi yakuraga ahubwo nibyo nakubwiye ngo hari ukuntu ikintu kikugira koronike politiki yayitangiye ngo ari umusore ngo afite imyaka 22 urumva yaramukoroneje fa kubimukuramo rero nago byoroshye ariko nkiye ku bungu bazabivamo ahari noneho urakeka azabivamo burundu azabivamo ese umuri yarazi uwo mwuga uwihe mwuga eh azi imyuga myinshi ngira ngo nta n'umwuga atazi none se kuki adakora nyine umurimo w'amaboko akumva ko azajya yirirwa ategereje amafaranga y'ibigarasha n'intera hamwe ari ukuntu nyine ikintu kigukoroneza ukumva nta ngo ntahandi buri kukujyana ako message kurimo muyo yinjiraga na wumvaga mu wamubwira ngo komerezaho kuko bashyiraga amakuru mbanya afite ngo ari yabaga yicaka bona ngo uyu munsi wakoze ikiganiro cyiza sha kambe ngushyiriyeho nka naho Imana kohereza mu minota mike ukabona ngo twagira mu ngo naho yashyizeho tugiye mu miryango mu kibazo cyo mu rugo bwite ariko burya nta muntu umenye iby'umuntu byose ngo uburi kumwe n'umugore cyangwa umugabo amenye amabanga yawe yose hari bimwe ntamenyaga yego nk'ibyo nabo nabimenyaga ko ngiye nabonaga nyihera yo guhaha ubundi umugore abashinzwe guhaha oya birumvikana agahahira abana akabakorera amasuku n'ibyo ibindi nge nabo najyaga mbyinjiramo hari wenda bagenzi be basigaye bavuganaga online wenda muri bamwe wabuze wagira inama se wenda kamwe ati niko runa cha rwose ibi bintu urabona hano umugabo wanje bimugejeje wagize ukabivamo tukibakira u Rwanda rwacu harabo wabuzi wenda ngo bagire inama imbere ya kamera kuko kino kigano bazagikurikira oya ntabonzi icyonzi cyo nuko Rashid yakoraga wenyine oya ariko bashuti bandi nabo bakora ibiganiro bakoraga ibiganiro nk'ibye rimwe na rimwe bakana mu hosting bakamutumira mu biganiro nari nzi mu witwa Nyesi mu witwa cyuma warafunze urabizi ni nawe bagendanaga na ntuza barafunganywe na Theo nuri ya waherutse gutoroka ninde amwita mwibagibara uyu herutse gutoroka umunyamakuru nawe akorera kuri YouTube amwita bicahaga abo nibo narinzi ariko nabo numva bicaga yaragiye numva ngo Nyesi yaragiye nta makuru mfite neza ariko niko mbyumva bo wabagira inama ki rero iyo kubireka kuko nta keza kabirimo uwitwaye Ingabire Victoire se wambwira iki Ingabire we ibye ari mu rwego rwo hejuru ameze nka Rashid kumubwira ngo bireke ntabwo Ah kuratse kuratse kije cyane yakumva pe wari mu rwego rwo hejuru gusinama namugira nuko yenda mu magambo yabavuga yajya ashishoza yego cyose ndagira wenda nkubaze kandi turamara abantu amatsiko wenda hari abantu batekereza ko washyizwe hagahato kugira ngo uzokore iki kiganiro sinamu mwanyamagariye ngenda avuga ibyo ibindimo yego uko ibintu mbibona yego kandi cy'abanyarwanda dushaka ni amahoro yego noneho hari nabandi bantu wenda bashobora gutekereza ati buri umuryango wa Rashid baratotezwa bahuzwa ku nkeke nagiye kumbwira muri karitsiye hari umuntu n'umwe wari wakubangamira cyangwa se ngo gutoteza oya nta muntu ntoteza karitsiye ntuyemo buri muntu amenye ibye ndakana burara narya nawe babi bifiteho ikibazo nawe bitera ikibazo nta n'umenya ko naburaye cyangwa nabwire nta kibazo njya ngirana n'abaturanyi banjye yego biranshimishije rero kuba dukora ikiganiro nanze kugutindira ariko biranshimishije cyane kandi
ndetse nabandi bantu bose bazaga gukurikira ikiganiro gira ngo babyumvise ko uburyo bw'imibereho magingo aya ngaho kuri urumwe biba bitameze biba bitoroshye ubwo ndaza kuza kugira umugira neza ndaza kugufata nimero yawe nshyire hano mu nyipininge uwo mugira neza wenda wagira uko ashaka gukuremera arebe uko abigenza kuri momo kandi ndabizi neza ko amazina araza kuza kuba ari kuri momo ari ayawe ubwo baze kuza kureba uburyo baze kuza kureba uburyo babigenzamo yashidiwe rero nyeka ko nka leta imugiriye impuhwe ikamuvanamo ntabwo yakongera ntabwo yakongera na gato kuko amaze kumva ko ibyo yakoze nta ngaruka nziza zibiri we yahita abivamo yego ubwo abisubiyemo yaba ari intumva abisubiyemo ubwo nanjye ntabwo nakongera kubana na niko bimeze kabisa kuko buri muntu abashaka amahoro ibintu rero byo kuntesha umutwe nanjye nagomba bikeneye yego ariko icyo nzi neza nuko avuyemo atakongera ntabwo yakongera pe Rashidiko kumuzira Rashidiko muzi amaze kwiga ajya abikubwira se ahubwo ati noneho hano narumvise cyane rwose ko hari n'amaburu amabaruwa yampaye ejo naramusuye yego gusa ntabwo ndayasoma naraye ngiyeyo nimugoroba nagiye kumusura ejo ngerayo nka saa saba bamumaye hafi saa kumi turavuga narayampereza njya gutega tagisi ndayibura urumva ntabwo asomera ibaruwa mu muhanda naraye ngeze mu rugo nka saa mbiri rero za nijoro ntabwo nigeze nyasoma ngo menye ngo harimo iki ariko uburyo yansobanuriyemo ni uko ari ayo gutanga kwa minisitiri kwa perezida w'urukiko asa naho asaba imbabazi gusa ninyasoma hari igihe tuzongera dukorana ikiganiro yego nzakubwira ibyari bikubiye nta kibazo rwose murakoze cyane rero abadukurikira ngira ngo mwamubonye ni madamu wa Rashidi ngayo nguko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda jesu kizo wa mipanga icyongere mu nkuba mukore subscribe cyangwa murore